twongeye gushima buri wese ukurikirana ibiganiro byacu binyura kuri Rwanda ITV, binyura kuri Kigali ITV. Shimira buri wese kandi Imana ikomeze iha umugisha buri wese ukurikirana ibiganiro byacu, uri kubikurikirana uri hirya y'amahanga, uri mu Rwanda, uri mu Burundi, uri mu Bugande ndetse n'i Burayi. Uyu munsi dufite umutumirwa agiye kuduha bumwe mu buhamya, ubuhamya agiye kuduha ushaka komora buri umwe wese udukurikirana aho ahereye hose. Araza kutubwira situation arimo, araza kutubwira buri kimwe. Ni ubuhamya ushobora kwigiraho, ni testimony buri muntu wese ashobora kugenderaho akavuga ati uyu muntu naramubonye nawe yari ari muri biriya bintu, nawe nimba uri muri ibyo bihe ushobora kuva muri ibyo bihe bibi waba wibwira ko icyabikuramo yenda ari ibiyobyabwenge cyangwa ari ibindi. Araza kutubwira muri make. Tuguhaye ikaze, ni karibu. Murakoze. Nitwa Yatewe ngo mbere yo kugira ngo tugire ikiganiro kirekire nagira icyo navugaho n'umunyamakuru, ndifuza ko twabona tugasenga kuko byose byakozwe n'Imana kandi nanone nta kindi kintu twabikesha uretse ndagushimira Imana yacu. Uri Imana ikomeye, wabanye natwe, niwo watuzahuye, niwo watugeze abo turi bo ubu. Ndagushimira kuko watubereye Imana, watubereye maso. None nkweretse Mana ubuhamya tugiye gutanga, tugiye guhereza bene data bazabwumva n'abari bwabwumve. Twese tuvuga tuwiteka bigira icyo bifasha abandi kandi bizabubakira natwe tubinyuremo twabiciyemo. Nubwo Yesu byadukomerekesha ariko watubereye maso natuzahuye. Ndagushimira ko tugiye neza mu izina rya Yesu, amen. Hanyuma uko navuze ndashimira abanyamakuru batugezeho bagira ngo batubaze ikijyanye n'ubuhamya cyangwa se ku makuru bagiye babona amwe n'amwe. Nahuye n'ikigeragezo kitoroshye kugeraho tubyaye umufasha tugeze hano i Kigali. Twagize umugisha, Imana igenda iduha umugisha, ariko biza kugera hagati umugore, biza kuba ngombwa ko umugore agenda antana abana bageze mu bana 6 mu mujyi wa Kigali. Antanye nabo kuko yose yatangiye ndabana n'umugore kurinda irangiye ntari kumwe n'umugore, ariko biza kugera hagati bana n'abana. Iyo myaka amezi yose ararangira ndi kumwe n'abana, ngira ngo n'amezi yageze mu 8 ari njye uri kumwe n'umuryango njyenyine. Ariko numvaga nta mbabazi natanga kuko byatumye kubw'umubabaro n'agahinda, kubera ko nta nubwo twigeze duhura n'ibibazo nk'ibyo twahuye nabyo muri Covid. None byaje kugera hagati umugore niko byarangiye ngurisha inzu ko ngenda umucuruzi. Rimwe na rimwe nacuruzaga amazu cyangwa se ibibanza. Nagize umugisha, Imana ibintungiramo kuva i Rusizi, ariko kazi nakunze gukora nankora n'umurimo w'Imana w'ivugabutumwa, namamaza inkuru y'ibyiza muri Kristo Yesu. None biza kugera hagati nibwo byarangiye rero tugeze i Kigali. Imana yaratwimiye tuzanye i Kigali, niho ibibazo byagiye byaba. Buriya icyo Imana ivuga cyose biratinda ariko bikaba. Byaje kurangira rero umugore tugeze hano i Kigali, Imana ikomeza kugenda iduha umugisha. Urumva ko ubwo ngubwo bisa nk'ugarutseho gatoya, ngarutse mu myaka yo hambere, ariko byageze i Kigali umugore ambana ibamba, mbese birarangira. Noneho nagira icyo mvuga umugore ntabyumva, ariko ndashima Imana cyane. Mu ncamake ndigiye gutangamo mu buhamya, byaje kuza. Urumva Covid yararangiye, imaze kurangira umugore nawe aza kuza. Ndangije amezi hagati y'8 na 7 n'igice aza kuza. Amaze kuza nibwo yagiye yazagera mu rugo ansaba imbabazi. Numva nta mbabazi nge namuha, kubera ko icyo gihe birangiye umugore amaze kuza. Imina amaze kugenda byamaze byarancanze kwakira ubuzima nanyuzemo, ngiye kunyuramo birananira. Satani aza kundasa, andashe za kujya mu inzoga. Mbese numva nanyweye inzoga nk'ukwezi, hagati y'ukwezi n'ukwezi n'igice. Mera nk'umuntu kwiyakira birananira,
binanira cyane rwose birananira. Noneho n'abantu nari nizeye ko ari abantu b'abakristo bakamfashije bose nta n'umuntu n'umwe nigeze mbona, bose barampunga. Iyo uri mu kigeragezo cyawe rero nta nshuti baho, nta muvandimwe, nibera njyenyine n'abana twagumanye. Nibwo naje kugera hagati mu kwezi kumwe niho nigiriye inama y'uko ngomba kongera kwitekerezaho. Maze kwitekereza nakuruye umugore atwaye amafaranga twari dufitanye, ikindi cya kabiri agiye sinamenye terasi ziwe cyangwa se inzira ze yagendeyemo sinazimenye. Byaje kurangira rero agiye gutyo, twicaye n'abana turaganira, tuza kwiga inama twenyine turabona nta kindi papa wakoreye Imana, wongera ugaruke mu murongo w'Imana. Nubwo wagiye nubwo mama yadutaye, ariko we ntugire gute, ntujye muri ibyo ngibyo. Biramfasha rero, byahise bimfasha kuko twahise dukora icyumba cy'amasengesho mu rugo nk'uko byari binasanzwe. Abana tugirana ibihe byo gusenga, birangira rero twiyubatse. Tumaze kwiyubaka nibwo umugore haje kugera mu kwezi, ngira ngo kwari ukwezi kwa 7 n'igice, turi kujya mu kwa 8. Noneho niho umugore yagiye yaza, twagiye kubona dusoje amasengesho twari turimo. Imana rero yaduhaye amasengesho y'iminsi 3. Muri ayo masengesho niho yaje azamo, dusoje ya masengesho aza kujyagaruka. Narinje hano nje kugusaba imbabazi. Namugandi rero ntabwo nigeze kwirukana muri uru rugo. Icyo ni icyambere. Wagiye tutavuganye nabi, wagiye ndi mu kubaka, hari ahandi nari ndi kubaka indi nzu. Noneho rero abana baje kumugara bambwira ko nyine yabataye, nuko byagenda. None ndavuza kumubaza nti ese ko wagiye nigeze ngukubita, ko wagiye nigeze ngutonganya? Noneho hanyuma y'ibyo bakundwa bene data, inzira y'agakiza irafunganye. Ibintu byambayeho nahise nibuka ko ari ijambo Imana yigeze imbereza mbere y'uko ibyo bintu bijya kubaho. Yampaye ijambo riri muri Zaburi ya 86 ku murongo wa 17. Mbere yo gukomeza ubuhamya, iyi Zaburi ya 86 ku murongo wa 17, reka tubanze duharebe. Ijambo riri muri Zaburi ya 86 nahageze. Ni ijambo riri muri Zaburi ya 86 ku murongo waho wa 10. 86 ku murongo wa 10 na 17. Naravuze ngo unyereke ikimenyetso cy'ibyiza kugira ngo abanyanga nibabireba bamware, kuko Uwiteka untabaye ukamara umubaro, Imana ihabwa icyubahiro. Byarangiye rero akirangiza kuza, nibuka ko iri jambo Uwiteka yari impaye 86 ku murongo wa 17. Noneho nza kubyibuka yuko ari ugusenga Dawudi yasengaga asaba Imana, asenga abwira Imana nti noneho unyereke ikimenyetso cy'ibyiza. Iki kimenyetso cy'ibyiza rero nahise nkuru ukuntu maze igihe kitari gitoya mfite umuryango njyenyine, twarawubyaranye n'umugore. Noneho biza kugera hagati, Imana iza kugira gute, iza kumuzana. Iri jambo ikintu natekereje ukuntu rya Uwiteka yarihaye Dawudi, cyangwa se Dawudi yasengeye muri iri jambo, nza gusanga ari amasengesho Dawudi yagiye asenga afite umubabaro, afite intimba, afite ibibazo by'uburyo butandukanye nk'ibyo nawe uhagazemo cyangwa nk'uko nanjye nari mbihagazemo. Noneho byaje kugera hagati, umugore niho yagiye yaza ambwira nti noneho nabonye kuko mu by'ukuri nagukoreye amakosa, nakoze amakosa, natwaye ibyo kurya byakagombye gutunga abana, ndetse n'igihombo twagiye tugeramo igihe wakizanye. Noneho rero mbabarira, ayo makosa yabaye ntazongera kuba. Cyakoze kugira ngo nakire ko ari imbabazi ansabye byarangoye. Byasibye kugira ngo ahamagare n'ubuyobozi, abayobozi batuyoboye hano mu mudugudu wacu no muri uyu mudugudu turimo n'amasibo, baraje arasaba imbabazi. Shingiye uyu mugabo
nubwo natwo byagenze kuri amafaranga akagenda byose bikagenda, ndi mu bantu bagize uruhare muri ibyo bintu, ariko nsabye imbabazi mbikuye ku mutima ko bitazongera kubaho. None aranatubwira ngo kugira ngo ubyemere neza ntabwo urwandiko nandike sinye, noneho harabyandika arasinya rwana ibintu byatubayeho ntabwo nzongera kubikora. Rero kugeza aho namubarije impamvu wagiye ukora ibyo bintu bigatuma ndetse bikandira n'umutima ubabaye cyane, bikanatuma ndetse namwa ninjira mu isoga ntarabyigeze kuva mu bwana bwanjye. Urabizi nakoreye Imana, urabizi nakoresheje ibitaramo, twagiye dukoresha ibitaramo, urabizi. Uretse ko si n'ibyo gusa, twagiye dufasha n'abandi bantu ku mpande. Uzi ko umurimo wanjye ari kubaha Imana. Noneho icyabiguteye, none aza kumbwira ngo nagakungu yahuye nako karamushuka karamuyobya, abaragiye gutyo. Bene data, imbabazi natanze, inshuti zanjye zahite zimvaho bavuga ngo ntabwo twari tuzi ko wayobye bingana gutya kugira ngo utange imbabazi, uhe umugore imbabazi. Twebwe nk'abantu b'abagabo rwose kuba haye umugore imbabazi rwose waratubabaje. Twese tunatandukana n'inshuti zose, ariko nagira ngo nkubwire ngo Yesu ni inshuti zakuvaho muragumana, ni imiryango yakuvaho muragumana, kugeza aho nahamagariye n'umuryango wabo umugore mbabwira ikibazo cyabayeho, nabo bavuga ngo nukuvuga ngo bahita banyanga kubera ko icyo kintu cyabayeho. Umugore kuba yasohotse mu rugo akadutana n'abana, mpamagaye kwa mabukwe ngo baze bamfashe, bahamagara umukobwa wabo bamutwunge, baranga. Iyo uri mu kigeragezo, ugeze mu kigeragezo, ari umuryango uvukamo barakwanga, ari n'imiryango ushatsemo nayo irakwanga. Ariko icyo nabwira abantu mbabwira nti Yesu ntashobora kukwanga. Yesu ashimwe. Yesu ntashobora kukwanga, abantu bakwanga, Yesu ntashobora kukwanga, umuryango wakwanga, Yesu ntakuvaho. Ndagira ngo ngubwire ngo nditewe wa wundi mushya, wa wundi waruzi imbere, nitewe w'umuvuga butumuzi wamamaje inkuru y'ibyiza, nitewe muzi uri kuvuga ibi ngibi, nitewe nukuvuga ngo ningetewo wa wundi usenga wubaha Imana, ni uri gutanga ubuhamya bw'ibyamubayeho. Ningetewe rero uri kuvuga ibi bintu. Ndagira ngo nkubwire ngo uyu mwanya umugore wanjye aranyubaha, yasabye imbabazi, aca bugufi, mu rusengero aho nsengera hano ku rusengero kuri ADPR Karama. Ndi umukristo, ndi umunyamasengesho, nubaha Imana, nubaha n'abantu b'Imana, ariko cyane cyane nsenga Imana numva yuko ntuje, nuzuye umwuka wera, mpamanyije n'Imana. Ndagira ngo mbabwire ngo rero Yesu ni umwami, yampinduye mushya. Hari indirimbo ngira ivuga ngo yanguye kure, aho injyana ari niho heza. Yanguye kure cyane, yanguye kure cyane rwose, ariko aho uri kunjyana ni heza. Sifa kwa Bwana. Ndagira ngo mbabwire ngo rero nimukomere, dukomezanye. Nawe byabayeho kuko byambayeho, izere ko Yesu yamugarura agasubira mu buzima. Wizere yuko uko yangiriye neza icyo gihe, agahinda nari mfite Yesu ntiyandetse, agahinda nari mfite n'umubabaro nari mfite, wizere ko nawe ubwawe Yesu yakugirira neza, ntaho itageze umuntu, ntaho itavana umuntu. Wizere ko na nyuma y'ubuzima Yesu aracyari ku ngoma, aracyakora. Kandi icyo ngira ngo kubwire ni iki ngiki, inshuti y'Imana, kugira kure siko gupfa, haracyariho ibyiringiro ko n'igiti cyatemwa kizongera gushibuka. Rero icyo nshaka kuvuga ni iki ngiki, nashaka kuvuga ni iki, ni ukubwira ngo rero yaje, aricaye, ari mu rugo, aratuje. Ndavuga mu rugo akumva, twaganira mu rugo akamenya ko ari njye uri kuvuga, ariko mbere siko byari bimeze. Iyo Satani yateye urugo, umugore akora ibye, akagenda mu bye, n'umugabo nawe agakora ibye. Ariko ndashima Imana yuko uyu munsi turi kuvugana mfite ishimwe mu mutima. Uyu munsi turi kuvugana mfite amahoro mu mutima. Nibyo byo mu isi byabura, ariko Yesu ni umwami, ari muri twebwe, azabirema, azarema ibindi. Byagiye byo, ibyagiye ni byinshi, ntabwo nabisobanura aha ngaha ngo birangire. Ibyagiye ni byinshi, ibyo yatwaye ni byinshi, ibyo Satani yatwaye, si wowe bitwaye, ibyo Satani yaturiganyije ni byinshi. Kuko nari maze kugurisha inzu nari maze kugurisha inzu, ya nzu maze kugurisha nari ndi kubaka n'indi, ariko byarangiye amafaranga. Ubwo ibyo nabyo bizaza mu kindi kiganiro cy'ubutaha, ariko nagira ngo mubwire ngo nuko byagenze. Ariko ubu ngubu turuzuye umwuka wera w'Imana, turasenga, turafashijwe.
munyamakuru rero nuko bihagaze nuko Uwiteka yagiye abigenza mu rugo urabona ko hakenkemutse mu rugo ni hazima ni mbese turashishushu na sheri nuko bihagaze abana baraseka namina cyane urakoze cyane twari kumwe na Theo ariko ni ikindi gice cya mbere cy'ubuhamya testimony urukumva aho yavuye rukumva aho ageze daimoni irariganya daimoni ni byinshi cyane itwambura ariko umuti abenshi bakuvaho inshuti zakuvaho amafaranga yakuvaho nuko inshuti ari Yesu ariko ngira n'amahirwe yo kubwira buri umwe wese udukurikiye aho uri hose senga hakiri kare ibigusengesha bitari byaza gana urusengero gana Imana atari uko waburaye atari uko wagize tugane gusenga tujyanye n'amashimwe icyo nicyo kintu ushaka kubwira buri umwe wese akeshi dusanga keshi cyane tugana gusenga ariko tujyanye raporo ibyandikwa iby'Imana irasubiza ariko twibuke no gushima tugane gushima reka mu mukanya tugiye kwinjira mu gace no kumuhanzi wo munsi ese muri kwibaza ngo ninde turaba turi kumwe nawe